ikaze kuri uyu muyoboro jidesi uburyohe bw'imyandiko aho wiyumvira icyanga cy'amagambo mba nagutoranyirije imyandiko ikunogera, imyandiko irimo ibyo kurya by'ubwenge. Ikaze uri kumwe nanjye Jean Daniel Sindayigaya. Uyu munsi ni mu nkundire dutangirire ku nkomoko y'imvugo ngo arati inyuma ya Huye. Uyu mugani baca bagira ngo arati inyuma ya Huye bawuca iyo babonye umuntu uhondogera abatamwitayeho, wakomotse ku ngaruzwamuheto y'umurundi ivugana na Nyarwaya rwa Mazimpaka ahagana mu mwaka w'1700. Igihe kimwe Yuhi Mazimpaka yashatse gutera umurundi witwaga Rusengo rwa Kanagu, umugabo w'ingabo ze agenda ari umuhungu we Nyarwaya. Bageze kwa Rusengo arabanesha, ingabo ziratabaruka. Noneho ibwami babibonye batyo baragisha, baraguriza icyatsinda Rusengo, bereza umusozi witwa Huye. Ubwo Nyarwaya asubira kwa Rusengo nanone ari we mugaba, ariko agenda yitwa Huye. Mu ngabo batabaranye hakabamo umurundi bari baranyaze kwa Rusengo amambere. Bageze mu nzira ahamagara Nyarwaya ati Nyarwaya. Nyarwaya aramwiyama. Umurundi atumva mwana w'umwami. Nyarwaya ati unyita umwana w'umwami umbonye mu ngoma, ati mbe mugirwa w'umwami ko nguhamagara ntunyitabe. Nyarwaya ati unyita umugirwa umbonye mu bigega. Umurundi ararakara ati nyihorera nitugera mu ngoro ngari mu ngombe kwa Rusengo uzanyitaba ntaguhamagaye. Nyarwaya ati nyabusa si ukwanga kukwitaba, ahubwo nuko natabaye nitwa Huye. Umurundi ati ubwo bwose kubwira intumva byabaye guta amagambo inyuma ya Huye. Barakomeza baratabara. Bageze kwa Rusengo basanga yagiye kurarira ikuzi kwa Mutaga. Umurundi atangira gutata kuko ari we wari uzi iby'iwabo. Rusengo arashyira araza. Umurundi abwira Nyarwaya ati Rusengo yaje. Ubwo Nyarwaya yambara imyambaro y'ubugaba ajya imbere y'ingabo yitwaje intorezo. Batera Rusengo. Batungutseyo Rusengo akubise Nyarwaya amaso agira ubwoba. Aramubaza ati mbe mwana w'umwami. Nyarwaya ati winyita umwana w'umwami ntumbonye mu ngoma. Rusengo ati mbe mugirwa w'umwami. Nyarwaya ati unyita umugirwa w'ibwami umbonye mu bigega. Rusengo ati izina nguhamagaye kuryanga ubundi witwa nde? Nyarwaya ati nabishe nahindutse nitwa Huye. Rusengo ati uhinduka ngo ubigenze ute? Nyarwaya ati uko mbigenza urabyibonera. Ati naje ndi Huye Karure tw'imanzi y'uburunga, nyamunyaga amagana mugabo uvuye mu rugina mu magara y'undi mugabo. Naje wanjwe ay'ubusa ntabwo ngusiga naje. Rusengo yumvise amagambo ya Nyarwaya biramurakaza, arihandagaza ati ndi kibibi kibunga, ndi kigera cya bizoza, ndi kirashinya mukanura, naragerereje mbi Burundi ngeze Bunyabungo, ngira umukara uyantegeye Imana utihonda ubusenzi nk'inyarwanda. Ngira sine riba mu misenge yepfo, iyo inka zipfa ntizipfa ubusa, zikagurirwa ibisanga byuje inda z'abarenzi, birapfarapfa bikagurwa imisagavu n'imigombora. Akabyosa ntoki zitoba inkwanzi, ubwo ni umugore we, umukobwa wa Ntawumwanga, ati ngira na nyine imiringa irindwi umukobwa wa Nyamurinda, waje ku mpeshyi no ku ruhira, ukabanza ari urutemba abarenzi. Ati ngira n'urusaro rwanzi kwesa, ruresaresa umusore mu museke, rwamugeza mu isezeraniro, rukamusoka isonga y'ururimi, nyir'Uburundi ati sabwa. Ubwo baheraho barasakirana bararwana. Rusengo akubita Nyarwaya inshuro amusumiye, agiye kumusubirana ikuzi kwa Mutaga. Wa Murundi agoboka Nyarwaya afata Rusengo amaguru. Nyarwaya aramubyukana amukubita intorezo ye amuca igihanga. Wa Murundi abwira Nyarwaya ati sinakubwiye ko nitugera mu ngoro ngari mu ngombe kwa Rusengo uzanyitaba ntaguhamagaye? Nuko amaze kumwica banyaga umukara uyantegeye Imana, anyaga sine riba mu misange yepfo y'inka zipfa ntizipfa ubusa, zikagurwa ibisanga byuje inda z'abarenzi, birapfarapfa bikagurwa imisagavu n'imigombora. Akabyosa ntoki zitoba inkwanzi, umukobwa Ntawumwanga. Anyaga urusaro rwanzi kwesa, ruresaresa umusore mu museke, rwamugeza mu isezerano, rukamusoka isonga y'ururimi, nyir'Uburundi ati sabwa. Anyaga nyir'imiringa irindwi umukobwa wa Nyamurinda, waje ku mpeshyi no ku ruhira, akabanza ari urutemba abarenzi. Anyaga n'ibindi baratabaruka. Bageze kwa Mazimpaka bamurika iminyago n'igihanga cya Rusengo, ariko Nyarwaya ntiyamurikira se za nka n'abagore yanyaze. Aragororerwa kuko yagize ubugabo akica Rusengo. Amaze kugororerwa, abarezi baca hirya bamurega ko yasigaranye ibyiza yakuye kwa Rusengo. Mazimpaka atumiza Nyarwaya, ahageze baramufata baramuboha.
wa murundi wamutabaruye amusanga ku ngoyi, yambara ubusa azasaba Mazimpaka amata. Undi arayamuhamagariza. Umugabo amaze kuyanywa atereka ninywera amata umwana w'umwami anera ingoyi ngo arazira imbwakazi z'abapfakazi bo kwa Rusengo. Mazimpaka abyumvise arababara, atubonye ngo nibohere umwana ubusa kandi yarangiriye akamaro. Amuca ku ngoyi ayisubizaho abamuregaga. Nyarwaya amaze kuva ku ngoyi yibuka akamaro wa murundi ahora amugirira, yibuka ko yamukuye mu iriba abashi bagiye kumwica, yibuka ko yamutangiriye ikuzi Rusengo agiye kumujyana kwa Mutaga kurarira, yibuka n'iyo ngoyi amuciyeho, ahera ko aramugororera amuha inka n'ingabo. Amaze kumugororera ba barezi basubira kwa Mazimpaka, barega wa murundi ngo ni umurozi wa Nyarwaya. Umurundi arafatwa arabohwa. Bamaze kumuboha Nyarwaya arashengera, asanga aboheye mu nkiki. Amurebye ati wa murundi ko arareba nk'umurozi. Umurundi aramusubiza ati koko abanyarwanda muri ba mutisasirwa, nakurengeye bakuroshye mu iriba, mbonye ureba nk'umwana w'umwami nkuvanamo ndakuzana, kurengera Rusengo agiye kukujyana kwa Mutaga kurarira ubutagaruka, kurengera so amaze kukubohera amahamihami, umaze kunshima urangororera, none igihugu kibonye unkijije kimpindura umurozi, nawe wibagirwa akamaro kanjye umpinduye umurozi. Nyarwaya byumvise yihutira gukoma yombi, abwira se ati ndagusaba ko umurundi wanjye ashoka, yirabura agatangwa ariko adapfuye azize ubusa. Mazimpaka byumva vuba ati koko nibamushore wenda yabarengana. Bamushora inkoko barayitega basanga yeze, imaze kwera bamuca ku mugozi. Umurundi ahakwa na Nyarwaya arakira, asazira mu Rwanda, arusigamo umugani wa ntibisasirwa n'uwo kuvuga inyuma ya Huye. Igihe yahamagaraga Nyarwaya atazi ko bamuhimbye irya Huye, undi akamwihorera. Ngiyi nkomoko yo kuvuga ngo naka arata, mbese amagambo ye inyuma ya Huye. Huye nyine ni wa musozi muremure uba mu karere ka Huye. Guta inyuma ya Huye ni ukubwira intumva. Reka dukomeze kandi dusoreze kuri uyu mugani ugira uti ingoma irahaka ntihora. Uyu mugani bawuca iyo basaba ubutegetsi koroshya ubukana bw'ibihano bihambariye umunyacyaha, nibwo babutakambira muri uyu mugani bati ingoma irahaka ntihora. Wakomotse kuri Nyirayuhi rya Marembo, nyina wa Yuhi Mazimpaka, ahagana mu mwaka w'1700. Uwo mugabekazi yari abitewe no gutakamba ku muhungu we Mazimpaka, amaze gutanga bene wabo wa nyina w'abakono bahowe icyaha uwo mugabekazi yari yakoze. Icyo cyaha ni uko yishe impanga za Mugunya. Izo mpanga za Mugunya zari bene Mibambwe Gisanura, zari barumuna ba Mazimpaka, ariko bari bene mukeba badasangiye nyina. Icyakora Mazimpaka akabakunda cyane. Aho yabaga ari hose yabaga ari kumwe nabo. Bombi bari abahungu, umwe yitwa Rubibi undi yitwa Ruyange. Bari beza cyane, batangwaho urugero kuko bagiraga ingeso nziza bitangaje. Uretse mukuru wabo Mazimpaka n'abandi bose barabakundaga, keretse umugabekazi Nyamarembo wenyine niwe wabangaga, abahora ishyari yarabafitiye, wenda ubwo nyina wabo bana yaramurutaga ku mugabo we. Marembo yabaga akeneye kuvugana na Mazimpaka, bikabuzwa nuko ari kumwe n'impanga za Mugunya kandi ntibabe baziheza ngo Mazimpaka yemere. Yarabyangaga. Bukeye umugabekazi ashaka uburyo bwo kubikiza ngo bapfe, ariko bibanza kumurushya kuko yari yarabuze ukuntu yabica. Akomeza gushaka inama yabyo. Nyuma byaratinze, Mazimpaka ajya guhiga mu mashyamba yo ku Mayaga yegeranye na Kamonyi aho bari bubatse. Nyamarembo ari we Nyirayuhi abimenye ababonye uburyo bwo kwica impanga za Mugunya. Ararika abatoni be abategeka kuzarasira Rubibi na Ruyange mu muhigo babaciriye igico. Barabyemera. Bamwe mu bo yabwiye iryo banga harimo abakono bene wabo. Koko rero bageze mu muhigo, abanyamugambi bibuka iryo babwiwe. Babiri muri bo babungira aho Rubibi na Ruyange bari bahagaze, bari kumwe na Mazimpaka mukuru wabo. Bikinga ku bihuru, barabarasa bombi barapfa. Mazimpaka wari uhagararanye nabo abona baraborogera hasi imyambi ibashinzemo, arumirwa. Ibyo guhiga biba birapfuye. Agerageza gushaka bishi b'impanga za Mugunya, arabamenya, amenya n'aho byaturutse, maze ahasigaye aritonda arazihorera.
ntacyo yiriwe abaza nyina, ahubwo icyo yakoze ni ugutanga abakono aribwo bwoko bwa nyina. Ariko yabanje gushuka nyina ati bene data bapfuye kandi bamaraga irungu, none ndashaka abana beza benshi nkazabatoranyamo abo nsubiza mu mwanya w'impanga za mugunya. Ati kandi mu bakono mujya mugira abana beza. Ati mbibonera no mu rugumo. Ati nshakira n'abandi ariko bo mu bakono. Nyamarembo arishima, atumira abana beza b'abahungu n'ab'abakobwa guhera ku nshuke ukageza ku basore b'ingaragu n'inkumi z'abangavu. Abo bose baratumirwa bereka umwami. Haza n'abandi bo mu yandi moko, ariko abo bari ibikubitisho, hashakwaga abakono gusa. Mazimpaka amaze kubabona bose aravangura, abakono abashyira ukwabo, abahungu n'abakobwa bose arabatanga barapfa. Umugabekazi amenye ko ibyo wabo byacitse arumirwa. Abaza umwami icyamuteye kwica ba nyirarume na babyara be, agatsemba umuryango wo kwa nyina. Mazimpaka aramusubiza ati nabitewe no guhorera Rubibi na Ruyange. Umugabekazi Nyamarembo ati ingoma irahaka ntihora. Umwami Mazimpaka nawe aramusubiza ati ingoma idahora iba ari igicuma. None ubwo mporeye impanga za mugunya, ahasigaye ntunamuye icumu, abasigaye nibibereho ntanze ihumure. Abakono bumvise ko umwami yatanze ihumure, bava iyo bari barihishe bagaruka ibwami. Mazimpaka abonye ko bamaze kugwira, nanone arongera arabatanga barapfa. Hasigara Mwisengeneza wa Nyamarembo, umwe w'umuhungu yahishe mu nzu itagerwamo n'abandi, amushinga umuja we w'umunyabanga. Bukeye byaratinze, Mazimpaka aramumenya, ashuka nyina ati mbese ko wahishe umwisengeneza wawe mu rugo ugira ngo adapfana n'abandi bene wabo, ukagira ngo simbizi, none uzamuhisha ugeze ryari? Ese ntuzamwubakira ngo umushyingire ugire n'icyo umuha cyo kumutunga? Ati iyo nshaka kumwica mba naramwishe, none ntunamuye icumu byararangiye, najya mu bandi nimaze agahinda. Nyirayuhi ahishura uwo mwana amwereka Mazimpaka. Mazimpaka abanza kumutonesha bimushuka, ndetse benshi barabyemera kuko uwo muhungu yari afite igikundiro cyinshi, abantu bakabona ko ari cyo amukundira. Ariko nyuma y'umwaka byari bagiranye, aramutanga nawe arapfa. Ubwo Nyamarembo amera nk'aho yasaze. Abaza umuhungu we ati ko wari wambwiye ko hunamuye icumu, nyuma ukongera gutanga abakono bari basigaye, none ukaba wongeye kumpekura, twapfuye iki? Ubwo Nyamarembo yabazaga Mazimpaka atyo, atazi ko yamenye neza ko ari we wishe Rubibi na Ruyange, impanga za mugunya. Mazimpaka aramusubiza ati ahubwo nawe wari ukwiye kwicwa kuko ari wowe mugome. Ati none naragutinye, nica abanyu nshoboye, mporera abacu wishe. Umugabekazi yumvise ko yamenywe agira ikimwaro, ntiyongera kugira icyo avuga, aramanjirwa. Nuko icyo akora kuva ubwo amaze kwica uwo mwana, kuko yunamura icumu aryunamuye, arekeraho ntiyongera kugira umukono atanga muri izo nzira. Ijambo rero riba gikwira kuko riturutse bukuru, kubw'ireme ryaryo rihinduka umugani baca basabira umunyacyaha koroherezwa igihano, nubwo kenshi atari ko ubutegetsi bukunda kubyakira, ariko bagapfa kugira bati ingoma irahaka ntihora. Ingoma ni amatwara y'ubutegetsi bwa runaka. Mwiyumviye inkomoko y'imvugo igira iti ingoma irahaka ntihora. Ingoma baba bashaka kuvuga ni amatwara y'ubutegetsi bwa runaka. Mwakoze kubana nanjye kuri umuyoboro JDS uburyohe bw'imyandiko. Ngaho nimukore subscribe, like, share na comment, mbese mugire icyo mubivugaho, bigere kuri benshi nabo bimvira icyanga cy'amagambo ari mu myandiko mba nabatoranyirije. Naho butaha, ciao ciao.